uruzinduko rwa Perezida wa FIFA Gianni Infantino mu Rwanda yarutangiriye kuri Stade Amahoro ahari habereye umukino wa shampiyona wahuje Police FC na Rayon Sports. Nyuma yaho yahise akomereza ahari kubakwa hoteli inyenyeri enye anashyiraho ibuye ry'ifatizo.
yahise yerekeza mu cyumba cy'inama cya Ferugafa aho yagiranye ikiganiro n'abanyamakuru. Very happy to be back in another capacity, in the capacity as FIFA president. Bukeye bwaho mbere yo gusoza uruzinduko rwe yabanje gusura urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Gisozi.